Urakoze cyane kuri bino video. Kanda hano kugira ngo ukomeze kuryoherwa n'indirimbo za Sinners God. Ndetse na hano kugira ngo subscribing. Ndagukangurira kandi kuza kujya muri description y'ino video aho uri busanga uko wabona zino ndirimbo mu buryo bwa audio. Ndetse urasanga n'uburyo wakomeza gutera inkunga uyu murimo. Murakoze cyane.